Okay, ngo inshingano zanjye ku rugamba, inshingano ku rugamba umuntu ntagira inshingano imwe, ugira inshingano nyinshi cyane. Dutera 1990 nari umusirikare nk'abandi, gutyo nyine mu Rwanda nta kibazo. Nyuma yaho gatoya nza kuyobora kompanyi, ndwanira muri iyo kompanyi. Nyuma yaho gatoya rwa rubyiruko ruje rwinshi cyane, banjyana kwigisha urubyiruko nka instructor, njya kwigisha urubyiruko urwo ngurwo 2004. Nyuma yaho gatoya His Excellency araza. His Excellency aje arantumiza kugira ngo mbe EDDK we, umu ofisi umuri hafi kuri buri kintu cyose, mbana nawe. Ariko mwaba muri kumwe, hagira igitero kijya kuba, atijyana n'iyi fosi ugende muri iki gitero, jyana muri iki ngiki ugende muri iki gitero, biterwa n'icyo na assignment aguhaye. Nuko nguko kugeraho kujya guhagarika jenoside, je naturutse Ibyumba ku Murindi, nyura za Gikomero, Rubungo, kwa Nayinzira hasi, kurwana na Kami, Kanombe, Rebero, Nyamirambo, jenoside irahagarara. Ubwo ariko umuntu yarwana n'abandi, ntabwo urwana wenyine, uri kumwe n'abandi. Nta n'umuntu warwana wavuga ngo narwanya jyenyine cyangwa se nagize gute. Intambara iri collective, ntabwo ari umuntu umwe. Ejo bundi hari umudepite umwe mu bayobozi bakomeye muri Congo, ndakeka yarabayeho na Prime Minister, ejo bundi ya delivering speech asuggestinga ibintu bitandukanye, harimo yuko DRC igomba kuva muri EAC, amasezerano bafitanye n'u Rwanda bakayakupa, noneho barangiza bakanatera u Rwanda. So nibajije ni mu by'ukuri birashoboka ko ibyo bintu yasabye bishoboka? Birashoboka ko Congo ishobora gutinyuka igakora mu kanwa k'intare? Icyanyuma hari ubushotoranyi mu by'ukuri bukomeye Congo yagiye ikora, baga FDLR ikazi ikica abantu i Musanze. Twabonye imyigaragambyo y'abakongomani baza bagatera amabuye ingabo hariya ku mupaka. Mu by'ukuri nyine ya discipline watubwiye, ukabona ntacyo forces hariya ku mupaka bakoze. Natekereje niziye guts mu by'ukuri zituma tutareplying. None navuze ni uruhe rwego ubushotoranyi burenze bishobora kugeraho ku buryo tutakwihangana, kuko ntago mu by'ukuri badushotora ngo turegeraho. Ni uruhe rwego ubushotoranyi bwabo bushobora kurenza ku buryo tutakwihangana? Right, that's my question. Dukundane yavuze ko wari hoza ari Prime Minister wa Congo yasabye ko batera u Rwanda n'ibindi bigambo byinshi. Kuvuga gutera u Rwanda si buruteye, abavuga kurutera ni benshi cyane ariko ntibarutera. So uwo ngo kuvuga kirirwa avuga umunsi wose, uramwumva nyine, uramwumva ukamutegereza. So ibyo ntacyo bivuze. Ziriya demonstrations zo ku mupaka ntabwo abakongo basara bakaza bagatuka u Rwanda ku mupaka bagatera amabuye ngo ibyo ari byo bishora u Rwanda mu ntambara. Intambaraga utoranye iri burwane n'iyo utari burwane. Intambara n'umusazi, wajya mu ntambara n'umusazi. Ubu wahura mu mujyi hano ugenda ugahura n'umusazi, ukwirirwa u Rwanda nawe umunsi wose, ukagenda wirata ko warwanye. Umusazi uramwihorera, ariko nyine ukaba washyizeho akagozi atagomba kurenga. Ibyo ngibyo hari igihe igihugu gifata icyemezo cyo kwirwanaho. U Rwanda rutewe rwakwirwanaho. Kandi rero buriya iyo igihugu gifite imbaraga nk'u Rwanda, ntabwo gipfa guhubuka kurwana buri ntambara yose, kuko kiba kizi ko aho kiri burwanire kiri bukemura ikibazo cyacyo. So ntabwo rero
ntabwo u Rwanda rwapfa guhubuka ngo umuntu yateye ibuye ngo umuntu yatwitse idarapo yagize gute no u Rwanda rwo rurwana intambara ziri justified zigaragara zirengera igihugu cyarwo ariko ntabwo rwajya mu bushotoranyi no gukora reaction ziri rational ntabwo ari byo. Nyanja yabajije ikibazo cyiza cyane concern yacu kuri the youth today n'inama umuntu yabagira nibyo nari mvuzeho. The youth today murebe opportunities mufite, murebe opportunities igihugu kibaha. Opportunities zirahari nyinshi cyane nyinshi, uburyo mwiga, uburyo mugirwa inama, uburyo assets zo kwiga na facility zo kwiga zirahari. Ubu kwiga ni ibintu byoroshye cyane, ntabwo ari nk'ibyakera, ntabwo ari nk'ibyakera. Ushatse kugira ubumenyi abarimu bari imbere yanyu babaha, ugashaka no kongeraho ubuku by'inshuro igihumbi cy'iby'abarimu baguha, wabubona ushyizemo very little effort na investment, kuko ibihari ushobora kwibonera ubwawe ku giti cyawe ni byinshi cyane kandi byagufasha na nyuma yo kurangiza amashuri. The challenge y'abanyeshuri y'abana urubyiruko rw'uyu munsi ni ukuyoba bayobwa n'ibyo bahura nabyo hanze aha ngaha, ibyo bahura nabyo muri social media, ibyo bahura nabyo kuri izi gadgets dukoresha kuri interineti, niho ikibazo kiri gikomeye cyane. Ariko ushatse no kubikuramo opportunity birahari, ariko nta mpungenge zihari kuvuga ngo urubyiruko rw'ubu ngubu ngo ntabwo rwumva neza. No, that's not true, ntabwo ari byo. Cyangwa ngo ntabwo ari kimwe n'abasirikare barwanye muri babohora igihugu. No, turabibona. Ubu se iyo wumva abasirikare bacu ibyo bakora Mozambique, Cabo Delgado iruta province ya Cabo Delgado iruta u Rwanda inshuro eshatu. Abaterrorist bari barayifashe, ariko majority y'abasirikare barwanye ruya rugamba bakarutsinda mu kwezi kumwe bari hasi y'imyaka 25. So it's the same generation. Uretse commanders babayoboye bafite experience, ariko abakoze the actual work yo kurwana bari hagati y'imyaka 19 na 23. Kandi ko tubona the same spirit, ahubwo bo they are better, bari better. Twebwe twakoreshaga umutima cyane, ariko bo bari better trained, bari better facilitated. Tuba traininga neza cyane ku buryo umusirikare umwe ahinduka imashini. His Excellency yatanze amabwiriza kuri training ya RDF, kandi Commander in Chief icyo avuze gihinduka itegeko. Yaravuze ngo ndashaka RDF kuba trained kuba a killing machine, aho iciye ntagire igisigara. So niyo training rero tubona, niyo training tubaha. So bari better than we are, ku buryo nta n'impungenge dufite about the next generation. Na spirit bafite irakomeye cyane. Icyo bakeneye gusa ni support y'igihugu cyose, n'abajya mu kandi kazi gatandukanye nabo kuba bafite the same spirit. Irakoze yasubiye ku kibazo cya General Kabirigi, wa wundi wavuze amagambo akomandinga kamanda we kugira ngo yice abantu kuri Saint Andre. Injustice ibaho. Kabirigi ruya rukiko rwa Arusha abo rwarekuye se ni bakeya, abo rwakatiye n'imyaka mikeya cyane. Ikibazo cy'u Rwanda se kibabwiye iki? Ko ari urukiko mpuzamahanga, ko atari bo biciwe, umuntu kujya hariya urubanza akaruca uko ashatse, nuko nyine niko bimeze. So ibyaba Kabirigi, I think Kabirigi we nubwo yarekuwe aho ari Arusha nta handi ashobora kujya, ngira ngo ubwabyo is enough punishment. Ubwabyo
tromba yonyine zamwica kuko Kabirigi yari umwe muri ba ofisiye bari very lethal babi cyane mu gihe cya genocide ariko nta kindi wabikoraho ntabwo wakongera kumusubirishamo urubanza ntacyo wakora hari n'abandi bafunguwe bari aho ngaho babuze aho bajya murabumva muri za Mali babuze aho bajya nta gihugu kibashaka igihugu cyose babwiye ngo mugende mwarangije igihano mugende ku isi hose barabanza biba ngombwa ko baguma aho ngaho nyine na Kabirigi aho arusha nta handi ashobora kujya Adele yavuze ibya call signs His Excellency yabanje gukoresha Papa Charlie ariyo bavuga ngo PC ariko nyuma urugamba rwarangiye ari Zero Bravo yabajije yanjye nakoreshaga 10 hotel niyo nakoresheje throughout no muri Congo ni 10 hotel niyo bajeje abakongomani ntabwo bavuga James bavuga 10 hotel niyo bazi ibyo gusavinga mu bihugu bibiri ibyo birumvikana nyuma yo gukuraho mu butu u Rwanda nkarwo rwayoboye Congo therefore nta kuntu tutari gusavinga mu bihugu bibiri birumvikana